Munsi rero tugiye kuganirira hamwe ku ntungamubiri umubyeyi utwite aba akeneye, cyane cyane mu gihembwe cya kabiri. Ese umwana aba ari gukura bingana gute? Ikindi, ni ibihe biribwa by'ibanze aba agomba kwitaho kugira ngo agire ubuzima bwiza? Ikindi, aba agomba kwiyongera ibiro bingana bite kugira ngo aba afite ibiro byiza bikwiriye, yaba ku mwana ndetse no kuri we muri rusange? Igihembwe cya kabiri rero cy'umugore utwite gihera ku byumweru 14 kikagenda kikagera ku byumweru 27. Hari intungamubiri rero z'ibanze umubyeyi akenera. Ikintu cya mbere rero, cyangwa se intungamubiri ya mbere azakenera, n'ibyo bivumbikisho, ni karori cyangwa se izo mbaraga ziyongera ku biribwa yari akeneye. Dufate urugero, ushobora nko gufata nk'umwembe munini, iyo ikaba ari snack imwe, ndetse wenda n'igikombe cy'amata nimugoroba, iyi ikaba snack ebyiri.